Byose byatangiye Shema na Batamuriza bafatanya gufasha abashavuye. Urukundo rutangiye kubogaboga ku nkombe z'imitima rutakihishira. Imiryango irabambita imuhumuro na bumanzi ntidushyingirana kirazira. Byageze n'aho urugamba rwenda kubagamburuza. Ko Shema na Batamuriza baje kugaragaza ko urukundo rutimirwa, iyi nkuru ntigucike. Shema na John na Melody, mwigire hino tuvugane gato. Yego Samusoni, ni make twegere Samusoni, umuhuzabikorwa w'ubukwe. Ariko wanza watangiye gukererwa hagati aho. Nicyo nagiraga ngo tuvugeho. Njyewe ndabona aka kazi nashinzwe ko guhuza ibikorwa by'ubukwe ku ruhande rwa Gafarasi gatangiye kungora pe. Oya, wikwirenganya Samusoni. None se niwe wabwiye abantu ngo batinde kugera ahangaha? Ahubwo ni yego, uri hakiri hakame. Nyamara tuvuye mu by'urwenya, dufite ikibazo. Nk'ujya mu bandi uzi neza ko ari we musaza mukuru ari he? Nimumbwire. Niwe wageragezaga guhamagara se? Nibwo nyibikora se ahubwo, ko ubu ari ubwa karindwi adafata telefone. Ariko kuva yari azi gahunda, ubundi niwe wagombaga kuba yahamagaye yisegura, akanatubwira n'igihe atugereraho. Si ibyo se? Gusa rero wasanga nawe yagize ikibazo ntitubimenye. Abaye yakigize se, kuki atabivuga? Uretse ko kugeza ubu ikibazo kitari kuri jya mu bandi wenyine. Ubundi se aho tugomba kujyana ubu hamaze kugera abangahe? Si ibyo se? Imodoka itwara umugeni y'isi iri hehe? Iby'iyi modoka Gafarasi nayo byatangiye kumutera impungenge. Ubu niyo mpamvu namuvuye iruhande, ndaza gusubira mubwira ko iyi modoka yaje. Na kameramani ntarahagera. Ariko ndumva hari umuntu mbonye mu kanya afite appareil. Ntabwo yaba ari kameramani? Reka reka, uriya ubonye ni inshuti ya Gafarasi, yaje yizanye gutyo, ntabwo ari umwe twishyuye. Nihaboneka umubare ugereranyije w'abantu turasaba uwuhari tuba ari we dukorana da. Nabyo. Ariko murabizi, Tubwire igihugu. njye ngize igitekerezo, sinzi uko mucyumva. Mureke dutangire gutekereza ibisubizo by'ingoboka bamugana. Yego. Uko biri kose, nubwo batujyana barimo kuza insorongo, ariko mu kanya gato turaba tubonye umubare uringaniye utatubuza gukomeza gahunda zacu. Icyo ni cyo rwose, tugire dutekereze ku kugenda. Ku kibazo cyajya mu bandi rero, kuki tutava muri uru tukareba muri twundi usaba umugeni, uko tutamubura? Kora hajyo, kora aha rwose, icyo mpise nkemera. Ubwo se guhindura ibintu ku munota wa nyuma byaba ari byo? Kubera iki se bitakorwa, eh? None se jya mu bandi turamutegereza kugeza ryari? Kahore. Bite? Si nk'ibi byose. Bakubwiye iki se, Shema? Ngo ya modoka yari yagiye gukorerwa décoration ikoze impanuka. Yewe, umushoferi aracyashaka ukuntu yakikura muri ibyo bibazo. Ayiwe! Genza dute? Ubukwe ntiburimo rwangendanyira, eh? Yeee, reka twumvikane gatoya. Tumaze kumva ko jya mu bandi umugeni Josiane atamwisabira, ko ahubwo amusabira umusore we Gafarasi. Mureke twumve umusaza Karimanzira usabwa umugeni icyo ashaka gusubiza mugenzi we. Jya mu bandi rero, mbere yo kugusubiza, urabizi umukobwa ni uw'umuryango. Ahubwo badufashe indangururamajwi igere no kuri ba nyina wabo na ba se wabo, tubwire niba nta kibazo babona cyabimisha umugeni. Ariko nshuti Karimanzira, mbere yo kumva icyo umuryango uvuga, nakomeje kukwitegereza, ndagushima ko undeba nk'ugiye kumpa. Dukomeje gahunda rero. Hari abajya bavuga ngo umurenzaho wera ibijumba, ariko twe ntiturenzaho. Iyo hari ikibazo turakivuga. Uwabazi rero icyatuma ajya mu bandi yima umugeni yatubwira. Yego, mudara akira indangururamajwi. Urakoze musangiza w'ibiganiro. Njye narebye mbona abantu bicaranye najya mu bandi ari beza cyane, gusa inyuma yabo narebye mbona atari ko bimeze. Ngo inyuma yacu haranduye, twabasa aho twigeze kwicara tugahura n'ivumbi bahu. Ibyo jya mu bandi avuze si byo navugaga, bitanamviramo igicumuro. Ahubwo mvuga inyuma yabo, naganishaga ku bahicaye bateje igihombo sosiyete yacu. Nkaba rero numva uyu muryango nta mugeni ukwiye. Ariko se Shema, ntabwo mudaraza azanye n'ibiki? Tuzi ariko Gafarasi, cyangwa wibagiwe ko kuri uwo mugeni ntacyo wemerewe kuvugaho. Mureke noneho twumve icyo umubyeyi jya mu bandi avuga ku nenge igaragajwe mu muryango we. Icyo nasubiza rwose, nubashye cyane ibivuzwe na Mudaraza, gusa ndumva tudakwiye kuzana hano ikibazo cyarangijwe n'ubuyobozi. Ahubwo niba ataranyuzwe, tuzamushyigikira ajye ku rwego rwisumbuye. Icyo kigiye ku ruhande, ariko ndabona Nyiranjishi nka tante w'umukobwa azamuye ikiganza. Mureke tumwumve, mumuhe mikoro, muhe mikoro di. Murakoze. Njyewe ntacyo nshinja uriya muryango, n'abahashyingiwe rwose bafashwe neza. Rero kuri njye nta mpamvu yatuma udahabwa umugeni. Jya mu bandi rero, nyuma yo gusanga nta cyasha umuryango wawe ufite, ndagira ngo nkumenyeshe ku mugaragaro rwose ko umugeni wasabye umuhawe. Rwose. Gusa ariko nanone nizere ko iruhande rw'amazina y'umukobwa.